Mu mpera z'icyumweru gishize, imitima y'abatari bake yuzuye ibyishimo mu bukwe bw'umuhanga cyane mu gucuranga piano, Iradukunda Merci uzwi nka Merci Pianiste. Uyu musore umaze igihe kinini ari inkingi ya mwamba mu gucuranga indirimbo hafi ya zose za Papi Clever na Dorcas, yasezeranye imbere y'Imana n'abantu. Mu rwego rwo kumushimira umutima n'umurava yagaragaje mu murimo w'Imana, Papi Clever na Dorcas bamutunguye bamugabira inka y'ishimwe. Ni igikorwa cyakoze ku mitima y'abatari bake mu bukwe bwose, kigaragaza urukundo n'ubumwe bafitanye nk'abagenzi bafatanyije urugendo rwo kwamamaza ubutumwa bwiza. Ariko se nyuma y'ubukwe byagenze bite? Umuryango wa Papi Clever na Dorcas ntibatinze, bahise bafata imizigo yabo berekeza ku kibuga cy'indege mpuzamahanga i Kanombe, aho bafashe ikirere berekeza mu gihugu cya Canada. Muri uru rugendo rukomeye rw'ivugabutumwa n'ibitaramo, Papi Clever na Dorcas bateganyije kuzenguruka imijyi itandukanye ikomeye yo muri Canada, harimo Toronto, Ottawa n'iyindi, bafatanya n'Abanyarwanda n'abandi bahatuye kuramya no guhimbaza Imana binyuze mu ndirimbo zabo zakunzwe cyane. Mu muryango wa gospel mu Rwanda, umubano wa Papi Clever na Dorcas hamwe na Merci Pianiste ni urugero rugaragara rw'uburyo Imana ihuza abantu bafite intego imwe binyuze mu mpano. Uku niko bahuye bwa mbere kugeza igihe batangiye gukorana akazi kaje kuvamo amateka n'urukundo rwa kivandimwe tubona uyu munsi. Nk'abahanzi basanzwe basengera mu makoraniro atandukanye i Kigali, guhura kwabo ntibyabaye ibitunguranye cyane, kuko bose bari mu kigero kimwe kandi bafite ishyaka ryo kuramya. Papi Clever yari asanzwe aririmba, naho Merci afite impano yo gucuranga yabyirukanye kuva akiri muto mu rusengero. Bahujwe bwa mbere n'inshuti zayoboraga gahunda zo kuramya. Babwiye Papi Clever bati: "Turabizi ko ukunda gucuranga indirimbo mu buryo bw'umwimerere. Dufite umusore w'umuhanga cyane uzi gucuranga kuri piano." Papi Clever na Dorcas baje guhura na Merci bwa mbere muri studio kugira ngo bagerageze gukorana. Papi Clever yamubwiye indirimbo imwe yo mu gitabo. Merci nta minota 2 yafashe yo kuyiga, yahise ayicuranga mu buryo bunoze cyane, anongeramo amajwi meza cyane aryoheye amatwi yatangaje Papi Clever. Papi Clever na Dorcas bahise babona ko Merci atari umucuranzi w'indirimbo gusa, ahubwo afite n'impano yihariye yo gusoma umutima w'indirimbo. Ntabwo yacurangaga note gusa, ahubwo yacurangaga mu buryo buhuza neza amajwi yabo y'umwimerere. Nyuma y'iryo koraniro rya mbere, Papi Clever na Dorcas bahise bafata umwanzuro wo kutazamureka. Bahise bamusaba ko yaba umucuranzi wabo uhoraho, cyangwa se official pianist, muri gahunda nshya bari bafite yo gusubiramo indirimbo zo mu gitabo zacuranzwe mu buryo bworoshye ariko bukoze ku mitima. Kuva icyo gihe, Merci Pianiste yabaye nyuma y'amashusho n'amajwi hafi yose ya Papi Clever na Dorcas yagiye hanze, akaza gukundwa cyane n'amamiliyoni kuri YouTube. Umubano wabo wavuyemo umuvandimwe n'icyubahiro, ari nacyo cyatumye bamugabira inka mu bukwe nk'ishimwe ry'imyaka yose bamaranye bafatanyije umurimo w'Imana. Umubano wa Papi Clever, Dorcas na Merci ni urugero rwiza cyane rw'ubufatanye bwuzuzanya kandi buzanira inyungu impande zombi. Uyu mubano ntabwo ushingiye ku mafaranga gusa, ahubwo urimo inyungu z'umwuka, iz'umwuga ndetse n'iz'uburyo bw'imibanire busanzwe. Impano idasanzwe ya Merci yo gucuranga piano mu buryo bworoheje ariko bukoze ku mitima niyo yatanze isura yihariye y'indirimbo zo mu gitabo zikunzwe cyane za Papi Clever na Dorcas, yamaze kuba nk'ikirango cy'amajwi yabo. Kugira umucuranzi uhoraho uzi amajwi yabo, akaba azi n'igihe bagomba guhumekera cyangwa guhindura injyana, bituma kwitoza n'ibitaramo byabo byoroha cyane. Ntabwo basabwa gushakisha cyangwa kwigisha abacuranzi bashya buri gihe. Merci ntabwo ari umucuranzi gusa, ahubwo ni umuntu wafatanyije kwizera n'imyizerere. Ibi bituma umurimo w'Imana bakora ukorwa mu mutuzo n'ubwumvikane bw'umutima. Gukorana n'abahanzi bafite abayoboke n'abafana babarirwa mu magana y'ibihumbi kuri YouTube byatumye izina rya Merci rimenyekana cyane mu buryo bwihuse. Uyu munsi ni umwe mu bacuranzi ba piano bazwi kandi bubashywe cyane mu Rwanda. Kwerekana ubuhanga bwe mu ndirimbo za Papi Clever na Dorcas byabaye nko kwamamaza impano ye ku yandi mapaji y'abahanzi n'amakorali. Ibi byatumye abona indi mishinga yo gucuranga cyangwa gutunganya indirimbo z'abandi bahanzi cyangwa se amakorali. Usibye no kuba ahembwa mu bitaramo n'imishinga bakorana, ahabwa n'amahirwe yo gutembera mu bihugu bitandukanye. Ikigeretse kuri ibyo, guhabwa inka mu bukwe bwe n'indi mishinga afatanyamo ni ikimenyetso cy'inyungu zifatika z'amikoro n'iz'ubuzima busanzwe. Uyu mwana wavuye mu bucuti busanzwe uhinduka ubuvandimwe bw'akadasohoka. Babaye nk'umuryango umwe, bizerana mu buzima busanzwe, bishimira ibyiza by'undi kandi bagashyigikirana mu bihe bikomeye cyangwa mu bikorwa by'ibirori. Uko indirimbo zabo zirushaho gukundwa, niko imiyoboro yabo ya YouTube ikura, bikazanira impande zombi inyungu z'amafaranga aturuka ku bikorwa by'ubuhanzi, gucururiza ku mbuga nkoranyambaga no kubona abaterankunga. Inyungu ikomeye kurusha izindi bahuriyeho nk'abakozi b'Imana ni ishema n'umugisha byo kubona abantu benshi bakira agakiza, baruhuka imitima kandi bafashwa kwiyegereza Imana binyuze mu ndirimbo bafatanyije gukora. Uyu musaruro w'umwuka ubatera ishema rya mbere nk'intsinzi. Mushimira kuri iki kiganiro cyose kuri Mugisha TV, mukomeze gukanda subscribe kugira ngo ibiganiro byiza nk'ibi tubagezaho umunsi ku wundi bijye bibageraho ku gihe. Ndabashimiye, amahoro ya Nyagasani abane namwe.